ari uko duteye. Isi yatugize abagabo turi abana. Uzigera umbona nahindutse kubera ubwo buntu bwanyu muvuga vuga bla bla bla. Hari abantu muri ino si dufite bakwiriye kubahwa. Inshuti nziza ntago yiriye zikagutaka ngo ibintu wakoze ni ibya danje. Oya, njya ngira icyizere yuko abantu sometime tuzahinduka mana abantu bazima. Kuko haracyariho abantu bafite imitima mizima, bro. Ndi umuhasira, bro. Njye ntuzigera unzanaho uburyarya. Nujya ujya no kundyarya, jya ubanzira iyo umuntu ugiye kuryarya. Derek uwa danje. Derek uzabikora. Look my eye, bro. Izina ry'Imana ikintu nijoro cyabaye cyanyeretse isomo rimwe muri indorerezi kandi ibyo muri byo muri indorerezi kandi nimuzigere mwihakana ko muri indorerezi batubeshya bose ese buriya tuve kuri Derek strong strong Derek baby strong abantu bo cyo kimwe mu bintu nababwira twe ntago tubaye kubera mwebwe Imana ntago tubayeho kubera mwebwe wankunda utankunda ntibizabuza ko Derek azitwa Derek iryo zina ntuzigera urisiba